Mfite akajobu kanjye ngo nje mu nama. Mama, uzi ko nari nzi ko nje nakerewe, reba ariko uburyo ngiye mba niviriye ku icupa ryanjye ubu ngubu umusubu ugezemo hagati, ariko ndebera uburyo baba bari inama. Umeze gute? Usabwe. Wowe iyo nama ntabwo iratangira. Nanjye ndimo kumva ngo ntabwo iratangira. Ese iratangira ajya? Ah, meze bite sha? Meze bite se? Ntacyo. Ntabwo ndaza. Kuko inama iratangira igihe ubu bari abayobozi nabo basigaye wagira ngo batekereza nk'igice cya mbere. Umuntu aba aretse akajobu k'umuntu akaza ngo mu nama. Ariko uzi icupa banyweho magwingi yanjye mana. Nawe njye ugeze mu nzu 3,000 000. Sasa ubundi ubwo araza ajyana. N'undi buriya nyakuzana biniho yanjye. Nose nta muntu yatinda ngo yatinze. Njye mu matora azaza, njyewe uriya muyobozi tuzamukuraho n'izina ry'Imana. Tuzamukure. Munyakire. None se mwaramutse? Yego. Mumeze mute? Bravo. Ariko hari abantu muri by'Imana gatatu bumva bavuga ngo ugomba kurwanya ikibazo cy'ubujura. Ikibazo cy'ubujura mushaka kuzakirwanya gute? Abantu babiba ni bande? Njyewe ejo bundi banyibye ingofero, kandi nanjye urumva ubwo banyibye ingofero nanjye sinahwema ntatibye nk'uko nanjye banyibye. Ese ubundi mwabuze umujura mufata mumuzane hano tumukubite ujye atazabyongera? Umva sha, waratubwiye ngo umuyobozi ngo umujura atazaza yiba ngo tuzaze tumuvuna. Twamuhana kujya yabicikaho ntazanabyongere. Aha vuba. Ikibazo twe tumwihaniye hari ikibazo se? Twamukubita kujya Ikibazo twaba basina mukazana mu ibintu by'imbabazi. Aka nta mbabazi, noneho twamugira byari imbere aha. Ushobora ko twamukubise mukajya kudufunga. Ntacyo nakubafunga. Ubundi banyibye kositimu nengeye mu bukwe bw'umukobwa wanjye, ubu ngubu se narabutashye. Arabutashye, ariko se ko ukora amafaranga wewe, ndabizi uhura umufuka w'ibishyimbo uzabona amafaranga. Ayahe? Aya uhura amafuka w'ibishyimbo wabona amafaranga, kandi uhura ibishyimbo. Kandi nk'ubu se muri aka ka mwanya utwitse aha ngaha, ubu se ni kwinjira? Ariko mu gitondo urabona aka. Akahe? Ariko wajya ureka ko ubukene bwuriye uburi. Nkanjye reba nk'ejo bundi nari ninjiye mu nzu ngiye kuzana umunyu ngo nshyire mu byo kurya, nje nsanga babijyanye. Gusa ubu ngubu ibi ni ibiki? Aho ndabizi uri umumotari, wowe ntiwabura amafaranga. Umumotari ariko se wo kwibwa buri kanya? Ariko se ko utabura amafaranga? Ariko ingofero yanjye ko itazagendera ubusa. Ariko ndabizi namwe uwo tuzapfa noneho muzamure icyo tuzamukorera. Urabona umuntu yavuze birirwa batwiba buri munsi muri Gashogoro, urabona. Wowe imbaraga ufite wajyana no gukora akazi k'ubuyede. Muri Gashogoro se akazi? Akazi imyaka ireze, ibishyimbo tumaze gusarura ejo bundi, ubu ngubu wabura imyaka. Ubu ngubu ni rukinga batanu kubera inzara ya Ariko rukinga batanu ijyayo kunze abona amafaranga. Wowe yagiye wowe naguha. Bakwibye televiziyo. Kanyumva bicaye bamwibye televiziyo. N'antene barayitwaye se? Antene barayitwaye, urabona igihari. Uko siko yuriye hejuru y'inzu utari kumureba. Nyumvira wa mugabo. Noneho nyumvira umuyobozi wacu twakoze, ubwo uzi ko ejo bundi wowe twagukuraho. Ariko se unkuraho unjyana ni wowe wanshizeho se? Mbese wagiye kugira atari Ijwi jye ryanjye sha, ijwi ryanjye nagushyiriyeho. Iyo ubireka. Uzi ko ari jye nabaye uwa nyuma ngo niyaburaho ijwi rimwe wa mugabo ahita agutsinda, uzi ko ari jye naguhaye ijwi. None murabona twafata izihe ngamba? Ingamba zo gukaza umutekano. Azi umutekano aha. Kugira abanyerondo benshi mu mudugudu. Ubwo rero inama irarangiye, ikibazo cy'ubujura mugihagarike, kandi namwe ntabwo bazongera kubiba. Ubwo rero mutahe mujye mu ngo zanyu, nimurage mu rugo rwabo. Uwo tuzafata yiba none ni ukuzajya tubika amafaranga. Ubwo ngaho rero inama irarangiye, mutahe, buri muntu wese ajya iwabo. Yego, muyobozi. Jeya. Aje abana. Umusore Arambwira ngo mwebwe mu kanya mwari muri mu nama. None uzi ibindi ngo nitubona umuntu afite agatelefone tukibe, yaba arimo kukavugira, yaba arimo kumva ingoma. Sinigeze kukwiba agafone. Akagofero wa muginga we. Rero nawe wiba agafone. Iyi ngoni yanjye kuzika wumve ko bahise bayirasa. Ahubwo nyine Rero namwe mwiba agafone. Ahubwo muze mwe. Amakuru yawe akunyanzeho ariko sheri nawe urabeshya. Kariya koko turagakokoye. Mureke tubajyane. Iki ngiki nicyo Ejo bundi tubajyane muri mu nama. Ejo bundi twari turi mu nama. Fata aha. Wowe telefone yawe niyizane. Oya. Ariko muhaguruka mujya. Ejo bundi tubajyane muri mu nama. Ejo wari uri mu nama. Wari uri mu nama. Ninjye ufite Wari uri mu nama. Ninjye wabibye bahibye reka nywere. Reka nywere. Wowe nzakubwira mu mwanya. Naryimana njye ntabwo nayitwara. Ntabwo Nakubujura. Twarabwamaganye. Bwamaganye ubujura. Baradukijije.